이리저 쇼로 많이 욕하는 싸바지 쇼로 나 하는 집이 뭔지 나 너무 길어 간지 이 지가리 두프테모 파미리 니니 피타와노 피타마 파랑가 와헤르고 이차 지엠바 모르고 스카가 트카가 우타레 트카가 지가리 코브감베 트카가 무시치웨 모쿠루 yakoze nimbara nabyita yakoze ikirori cyuko navuye mu rugo icyo ndi umuntu iyi umuntu akajya bwa samukobwa kuri mwiza niki gituma ugendurira gahita abantu bahita nikora nka uziko natose uziko ndakurira oh utaruzi ibyo hazi ibyo ibyo wino bavuga ngo sheri ntabyo nzi ntabyo nasa kumureshya abantu babo ndabizi ari njye hari inyisa ahubwo ngira ubwoba ndavuga ati uyu muntu si ibintu byamuteye umuntu arambwira ati sohoka wite usibye iyo nimero ngo uhamagaje urebe wa mugore ujya kugusenyera urugo ndasohoka umurumva umwaciye kuri saro genca hehe mu gikari mpita nzamuka ndagenda ndamuhagarara iruhande ndamubwira ati ariko ko mbona ukuze yarahagaze hehe yari ari mu modoka yicaye mu modoka ko mbona ukuze wampaye amahoro basi ugatuma n'abana njye babona umugati basi umugabo ukamujyana ko nta kibazo afite reka nongere mbasuhuze cyane kandi mbifuriza ibihe byiza mwese mukomeje kudukurikira mwese mukurikira ibiganiro bitandukanye byo kuri Host TV Show abadukurikira muri mu Rwanda hanze y'u Rwanda mwese mbifurije ibihe byiza mbifuriza amahoro ava ku mana mwakoze cyane rero kubana natwe uyu munsi nk'uko maze kubimenyera dukorera ibiganiro byacu muri buno busitani bwiza nk'uko mubona mu busitani bwa Temple uherereye mu mujyi wa Kigali ni mu mujyi mo hagati kabisa ni ahantu heza cyane hari ubusitani bwiza ku bintu byose waba wifuza gukora hari kandi n'amacumbi byo kurya mbese hari ibintu byinshi byiza cyane n'umuhagere cyangwa icyo muzanshimira uyu munsi rero mu kiganiro cyacu ntabwo ndibuze kuza kuba ndi njyenyine ndi kumwe n'umushuti wanjye ariko reka mbanze muhe ikaze abanza twibwire ubundi ingingo turi buganireho nayo ndaza guhita nibabwira muraho neza ngo hari ikaze murakoze cyane nitwa umubyeyi Marie Rose Kabebe nkaba nkorera kuri Nyigisha TV ndi umwe mbese muri timu ya Nyigisha TV yego nanjye ndi umunyamakuru mugenzi wawe rero ndimo kubivuga mu kanya mbere y'uko dutangira ikiganiro nandi ndimo kuvuga nti gukorana ikiganiro n'umunyamakuru banyarwanda ntabwo babyoroshye icyo ubu ngubu ubundi nigira nk'umutumirwa nyine nk'umuntu waje kumusura ndi umuntu usanzwe turi abantu basanzwe nuko bamwe bajya bibyimbye kuri ka kazi ukuntu ariko ubundi tuba tugomba koroshya ubuzima iyo ubuzima ni buto njya kuba yatarimo ariko ntabwo nyikunda cyane reka nyihore Ruhamakuru meza urakomeye ndashima Imana ndabibona yuko umeze neza urasa neza nta kibazo ufite cyane burya iyo umuntu yabyutse bikemera biba ari iby'agaciro gakomeye umuntu tugiye kuganira rero mwabyumvise nk'uko yababwiye yitwa Rose hanyuma utubwe ko se nkoreshe Rose ntacyo ukoresha ibyo ushaka byose Kabebe iryo ushaka nkoreshe Kabebe kugira ngo tuzajya tubavangavanga mbwira ikintu dushaka ko tuganiraho uyu munsi nk'uko nari maze kubibabwira nimaze kubabwira ko ingingo turi buze kuza kuganiraho na bazina wanjye Rose icyo turi buganireho ari agiye kudusangiza umwe mu buhamya bwe bw'urugendo ariko ndagira ngo mbere yuko twinjira muri ubwo buhamya cyangwa se muri urwo rugendo rw'ubuzima bwawe ubanze utubwire urubatse ntabwo wubatse bimeze gute ntabwo nubatse hari umuntu witeze kubanza ngo ngurubatse ndabwira inzu se mbese mubaza utuntu twose nyine ngenda umuderanje inzu ko ntarayubaka ntabwo ndayubaka ariko uzagaruke narayubatse ubwo sinavuga se nabaye umukobwa ariko ndi umumama ndi proud yako ndi umumama afite abana babiri gusa ntibyampiriye ku by'urugo yego yego
ni nabyo nshaka ko tuganira urebye kugira ngo mukuba dukurikira abakurikira Host TV show barabizi ibiganiro tugira ni ibiganiro byubaka umuryango ni ibiganiro bidufasha kongera kwisuzuma kongera kwihwitura kongera ibintu nk'ibyo ariko biruze kuza kudufasha kuba ku muryango wacu uratubwiye ngo ntago byaguhiriye wimariye ryari ni donc wari koze ubukwe ryari winjiye mu buzima bw'urushako ryari hanyuma ubuvuva mu ryari Demi 6 kuko ndumva na twise mu Demi 5 ego mu mamezi ya nyuma nimba atari kwa 11 kwa 10 ni kwa 11 tu ni mbyibuka buri hari ibintu biba ukahita ubikura mu mutwa ukumva nyine warabigize ibintu bisanzwe na bintu birenze babirimo ntwita afite imyaka 16 ego 16 ego 16 uri umwana cyane ariko gutwita kwanjye ntago navuga ngo natwise mbishaka warabishakaga ubwo narabishakaga kuko sinavuga ngo sinabishakaga kuko nta muryango nari mfite nta mama na papa noneho ni muryango wa mama umuryango wa mama barapfuye barashize cyokora tumaze kubonamo babiri basigaye tuzikoramo babiri ariko iwabo na papa batadukunda byatari ari mukecuru wenyine udukunda kandi bo bari bahari bari barasigaye bo barahari ariko bamwe barapfuye nyine ariko wasigaye abandi batigeze badukunda nde ubuzima ni iki kandi mu muryango utageze icyo ubuze mu muryango ukize umeze neza ariko ukibaza se ni iki gituma umuryango nk'uwo bavukiyemo bakwanga ukibagiye byanterujije nyine ngerageza no kuba najya mu bantu babanye na papa kuko ngenda umwana w'imfura papa yashatse akuze nyine mbaza uko papa yabanagaho mbaza na mama bintera nyine kubaza se abantu batwanga gutya nta n'uwabakubise nta n'uwabaciye se nta n'uwabatutse se bintu bimeze gute nsanga mama yashatse mu muryango we na papa batamukunda nyine urumva biruherekane nyine natwe baratwanga kandi tutazi niyo bivanye no kwakunda uvuga ngo mvuye hano ngiye gushaka ubuzima ubuntu gutya na gutya mwari bangahe turi batatu nubundi mwese mwari muri famiye imwe noneho donc kuba muri ubwo buzima nibyo byahise bituma ufata icyemezo cyo kuvuga ngo reka ntite nkiri mutoye cyane rwose navuga ati ubundi se ugomba guhora nyaburiye hano ubundi wajya kwishakira umugabo nyine hari ibintu nyine biba ubishaka ariko ukabikuramo isomo nyine bikakubera isomo ry'ubuzima ikaba impamba y'ubuzima impamba y'ubuzima ariko nyine ukifata ukikomeza turashakana nyine none se mbere y'uko mushakana nyine kuri iyo myaka 16 yahise gutera inda hanyuma cyangwa yaguteye inda mwaramaze deja kubana oya yaneye inda nkiba mu rugo ntabwo nari nzi n'inda ngo ni ibiki nta n'ubwo warubimenye nari n'umunyeshuri sinari mbizi narahomva ku ishuri kwa kwa mukecuru yari waturereraga mva ku ishuri bateka ikintu nkumva ye nkumva nkahita nirukanka rero kwa aho dufite mu rugo hano nkahita nirukanka mu gikari nka ye urabyumva ibyo nakoraga mukecuru yari ka bebe tubanza ari inzoka nimba atari inzoka ni igifu cyanyije ariko yesi hari ibintu umuntu atatekerezaho nanjye njya mbitekerezaho nkaseka nanjye mfite umwanya wo kwitekerezaho nyine ngo abagate ku wundi ubu najya agahe ubwo nyine mukecuru nyuma arambwira ati hoya abantu ba kera cyangwa bazi ibintu cyane arambwira ati reka ndakujyana kwa muganga ntabwo izo ari inzoka yarandebye ahita ambwira ati humura ni byiza kuba ugiye kubyara nkareba umwana nkazapfa narabonye umwana wawe tugiye kwa muganga ndatwita uti nivese ni ibiki nkareba n'inda iragenda irancanda bati si ibintu ni ibiki nibera kwa mukecuru umva magingo aya nyabamana uzampe kugira iherezo ryiza nk'izi ya mukecuru wacu yaratureze mu bugoryi muki mbese tumubera ibigoryi mbese nk'umubyeyi wese nk'uko abasha kwihangana umwana nyine wese agomba guteta mu rugo rwawe njya kwa muganga nyine usanga ndatwite nyica aho ngaho uwo mugabo tuzi wayinteye ati njye ndashaka kubana nawe ariko famiri ye itankunda nyine turabana famiye ye nanone kandi
ya nkunda ariko turabana nyine tubana nta numuntu ufite ikintu na kimwe afite niki ariko icyo gihe twabanye twabanye naramaze kubyara ngora abantu urabyara nabyariye mu rugo kwa kumukecuru ankoraga byose nigeza nantu kabyawe ndu umwana twituka mwe ikintu kwavuze indure kareka we yarabyishimiye banza nayo mpamvu ntaciye ubwenge nyenye ubwenge cyo ko rumaze kubuca maze kubuca ndabyara nyine ariko numva yuko ntazabyara umwana wundi wa kabiri numva nza umva sinzabyara kabiri kuko nageze mu muryango ndebe ukuntu bimeze ndebe ukuntu bayengira umwana ndebe ukuntu banyanga ndavuga ati suwa mugane ubundi najyaga none se nta kintu wari wabagize na kimwe umva nta nubwo nari nzi gutukana gusangira ukuntu suzuguramo ntavuga yego ukareba ibyo cyo cyo defonda gifite periode fonda yifite wo mu buzima bwanjye ushaka kumva ibintu mbwira nkati naragusuzugura nk'igenda nta navuze nahunda kuvuga amagambo menshi nibyo rero wakorera nibyo wakoreraga cyo cyane none se ubwo nimba umuntu akwanga akaza akakwereka ko umwana atamushaka ahubwo ati twe ntago tuzarera impfubyi ubwo se ubwo urumva ari ibiki ukaba se undi wa mugani undi wanajyaga he ariko umuryango washatse mukubwira kongera nkitahira nkigira kwa mukecuru oya se nakare igihe byakaze nditara nigira ngo umwana nubwo nzanahava araza yiba umwana aramujyana icyo gihe se ibyo byagenze gute icyo gihe mama yari yambwiye nabi byataje yambwiye nabi amagambo atari meza umuntu yaba ugera kuri kamera gusa ariko ibyo ari byo byose ntabwo yambere umubyeyi mwiza ifata umwana wanjye ndigenda wese kamukecuru angaburira neza nubwo ashaje akanyogereza umwana sinzi no kumesa n'imyenda y'umwana sinzi kumesa nta kintu nari nzi gusa isi ni ukutwigisha kandi isi ni kwigisha ntufate ntabwo uzaba wiga n'ubundi uba ufite ikibazo araza aramutwara turanye turabana mu buzima nyine buciriritse nta n'ibintu birenze twari tunafite ariko burya ngo iyo abantu bashyize hamwe imana irabasanga dushyira hamwe ubwo hagati aho famiye ye ntabwo yagukundaga ariko bakagukunda yarankundaga nta kibazo ubundi se na mbere y'uko mubana nyine mwari mwabanje gukundanaho nta nubwo twigeze dukundana ibintu birenze ndavuga ngo sheri wino bavuga ngo sheri ntabyo nzi ntabyo neza ngo ubashe abantu babo ndabizi hari igihe hari inyisa ahubwo ngira ubwoba ndavuga ati uyu muntu si ibintu byamutera si ibintu byamutera nyuma nyine nza kubyara umukecuru akiriho arambwira ati umwana umwe ntabwo ari umwana nari narasinye ko nzabyara umwana umwe mu buzima bwanjye arambwira bakajya bavuga ngo umwana umwe ari undi mu nda byari ndavuga ngo abantu ngo bafata ngo imiti yo kuboneza umubyeyi njye ntabwo buriya nabifata singe nanabifata nta nubwo njyewe mbitinya kubi bitinya kubi kuko ni ibintu bitajya bigira gute bimpa amahoro bashobora no kubintera bikangwa nabi cyane kubera umubiri wawe ubwo nyine ndangije ntange ukuntu atwise undi byaranshanze gusa imana yaranshubije umwe asa na se undi agasana nyine ubwo nyine uba urumva iyo mva mu muryango ntasizemo isura yanjye byari kuba ari agahinda byari kumbabaza gusa icyo nishimiye ni uko bose njya mbona bose turi kugenda bamfata dusa urashaka ko base musa ariko nimba hari ikintu nkunda w'ubuzima gituma ubuze si njye kumara imyaka umunani n'ibantu mba numva mbese nkunze abana banjye niyo naryama nkibuka ko mfite abana mba numva nkomeye mba ndumva n'umuntu ukomeye utari uwo kuvogerwa icyo gihe rero ni uko uza kuza kwifatira umwana wigira mu rugo kubera ko mukecuru yakubwiye amagambo atari meza ndyamira rwose mwana wanjye n'undi ntacyo wabuze ndiryamira aza kuza kugucyura aza kuza kugucyura aha nyine ubwo uba wumva ntago hari ibintu ntabwo ibintu byose wabishyira hanze gusa nujya gushaka ahantu bakakubwira ati si tubishaka ujya wumva cyane keretse bamwangiye ubukene aho mwashakana ariko bakubwiye ati kwa runaka turaburya yasha iyo ugeze tuvuga tuzi ko koko barambwiye ibiri byo ariko urumva ni umuryango utarigeze unkunda habe na gato noneho ugakubitiraho n'iwacu habe na gato ukaba se ubundi umuntu aba yaravutse ngo bigende gute akubitane n'ibibazo bikibwo tutandukanye 2015
mwarabanye muri demi mwari mumaranye igihe kingana gute demi sis a demi sis kugera demi kenzi ego ari kubwo twarashwanaga kaza mutuntu binabize ngo nyine iyo umuntu amaze iyo maze hari igihe bavuga ngo iyo mufuko maze kubyimba eh etushaka amakosa y'umuntu wakubwira ikintu kabyumva bakubwiye nyine ukayitubura hepfo na ruguru nyine kandi wowe uba warihanganiye amakosa y'umuntu yose ukayihanganira ariko we ukabona nta kintu bimubwiye ukumva birakubabaje rero mugashaka ari ikintu kinye kimbabaza nuko njya kuva mu rugo ya nyine baharunzi burya inshuti zose nabonye uri umumama wenda ushaka kubunduta yego cyangwa njye nkuruta simbizi nanjye nanjye maze gukura ni muto nanjye maze gukura maze gukura maze gukura umuntu uzi kwigura ipantaro umuntu uzi kwikodeshereza umuntu uzi kuboko ejo bamusohora mu nzu akamenya gushaka amafaranga urumva nta muntu nta muntu mu bukene bwanjye ariko sindi umukene ya ntiyatureho ikintu kibi ntabwo ndi umukene kuko kuba ndiho na kuba ndi umukire hari benshi ntungishije muri duce twanjye duce twanjye hari benshi ntungishije ikintu kijya kimbabaza ni kwa kundi ugira inshuti ikaza mu rugo ukayifata neza ukabereka ko nyine mbese nta kuntu utagize aho ugasanga nibo bagusenya urugo ariko n'ubundi nabonye basenya n'ubundi urugiye gusenyuka ntagiye no kwirwa dushya abantu hari urugo nyine ubona ruba ruri ku manegeka kubera amabwire imiryango mibi arangije iki kintu nicyo cyambabaje ngo njye mfite iki wari wazanye hari inshuti yawe se yari iri mu rugo iyo nshuti niyo yazanye undi muntu iramumuha ariko kwako nari narabimenyereye ari ukuntu wowe wari ufite inshuti yawe iyi ni inshuti ya familie iyi ni inshuti ya familie noneho muyizana mu rugo kubana icyo oya icyo gihe bari baje kudusura babaga imuhanga baraza baradusura badusura ubundi nimba yararebye ukuntu tubayeho n'icyati ishati yari umukobwa yari umugore nyine nawe ariko yarasenye nyine abana n'abana be azamubwira ati ngwino nkwerekere inye ubwo kwa kuba ari bamuzi uwo muntu nyine no kwikundira abantu hanze n'iki njye narabimenyera buriya hari umuntu umubana ukahita wakira ingeso ze ikirushya ni ukuzakira ariko iyo uzakira ibintu nkaba mpumva nta kibazo kuko icyo nashaka ni abana burya nimba ikintu umuntu yunguka bwa mbere cyiza n'umwana umwana niwe arangije aramubwira ati twabaga ubutare twabagiye ubutare byatangiye turi ubutare byatangiye turi i Kigali kuko ibutare by'ubutare byo byaba byarahise bikina bikina abayiciro ubundi umusitari ndi umusitari mu kwihangana ni ukuri tw'imana nimba imana izampa igikombe simbizi igitanga buriya araza bajya bahurira muri bowati kwa hari ukuntu bazaga i Kigali nyine tutarajya mu bintu bya kovide bahurira i Kigali yambwiye ati navuye imuhanga tuje kubyina n'iki ubwo barabahuza arabahuza iryo joro umugore ashaka iyindi nkumi ku ruhande ni umugore nawe ukuze si inkumi ma reka reka yari ni umugore nawe ukuze ufite umugabo se yari baratandukanye barabahuza biratangira gutya birashyuha bakaza bajya iwabo bakajya kumwereka mama we mama aramukunda ibintu biki ariko ngiye kwakorera arabimenyereye nkumva nta n'ibintu binarenze uburyo n'umugore yazaga hari umuntu w'inshuti yambwiye ati nyamara urarya urimenge urarya urimenge urasohoka nawe nkaba ati reka nta ibyo gusohokana n'ikintu binambwiye none icyo gihe nyine twacuruzaga ibintu by'amamodoka bahaza kugira umuntu uje kureba imodoka agiye kujya i Butare basohokeye muri Butare nyine twe turi i Kigali aramuzana kwa kuntu usa n'umuntu ku rugo mu rugo iwawe umuntu arambwira ati sohoka wite usibye iyo nimero ngo uhamagaje urebe wa mugore ujya kugusenyera urugo ndasohoka umurumva umwaciye kuri saro genca hehe mu gikari mpita nzamuka ndagenda ndamuhagarara iruhande ndamubwira ati ariko ko mbona ukuze yarahagaze hehe yari ari mu modoka yicaye mu modoka ko mbona ukuze wampaye amahoro basi ugatuma n'abana banjye babona umugati basi umugabo ukamujyana ko nta kibazo afite gusa abana bakajya babona papa wabo nta kibazo arangije
ndabwiye ati ngiye pa mahane ngira twaye umuntu ubudi nawe menyereye suru wa mbere sinuwa gatatu sinuwa kale nuri nuwa gatanu cyakora nduvuje kuri nk'umunani cyangwa karindwi niko namubwiye ngo urumva we ntago antesha umutwe abwiye icyo nshaka nuko wagira gute wamera amahoro abana nimba ari umugati bakabona nimba ari iki bakakibona umugore ahita yatsa aragenda bari banzi ko ngo ndi umunyamana none wese wazi ko ndi umunyamana na happy wanjye azi ko ndi umunyamana ariko yasanze ntayo mfite yasanze ntayo mfite ahubwo gusa ndababariye mbabaye nyine mpita nkwanga mpita nanakwanga burundu nta n'ikintu wazi umbwira nyine ncaho gura oya ndakumva arangije aragende umugabo dusigara duserera n'umugabo se yari arimo arabyumva cyangwa yahise abwira yahise aregana yahise umugore yahise amubwira ati ngiye kugenda ahita ajyana imodoka umugabo ahita amubwira ati ariko se ukweri ntagasuzuguro ukazana n'umuntu uri gutereta mu rugo ntabwo ushaka no kwiha basi kunanye bako nakubyare n'abana babiri wapi arananuka cyane arigendera asiga afunze ibintu byose byo mu nzu bifite agaciro abishyira mu cyumba cye njya mu cyumba cy'abashyitsi azana mushiki we akajya akiraramo akajya duhahira ariko ushake ukora nyari ibintu njye ntekereza nkavuga ku wundisha abantu mu mitwe yabo sinzi ukuntu baba batekereza amushyira mu cyumba cyawe agusohora mu cyumba cyawe cyane njya mu cyumba cy'abashyitsi akazajya bari nawe uduhahira nyine kwa kumva musaza ntawe aruhari yari yaragiye hese yari yamaze kujya gusanga uwo barabanaga barabanaga akaza agafata abana bakajya kwirirwayo nimugoroba akabagarura akabajyana mu rugo nimba ari umugabo nimba ari umugore bagira inama y'uko bagomba kubana ni kwa kundi uvuga ngo uko mabukwenya ndamubwira ati nyamara dufite ikibazo waza ukagikemura ngo uyu urebe niki witabaje nk'umuntu w'umubyeyi aho ugasanga gahunda zapanzwe kuko uyu muntu usohoka mu rugo ugahita ufata utwawe twose haza n'undi mumama bari bavanye gusenga n'abakatolike twabaga ku muhima mu gipangu cy'umumama w'umukuru w'umudugudu nyine mama nyine ufite abana bo hanze niyo hari umukuru w'umudugudu ubwo bose baza mu nama n'iki n'iki byose umwana yari akiri mutoya umuhungu wanjye yari akiri mutoya ndumva nta n'umwaka n'igice yari afite mu mwaka wa kabiri yego ariko umukobwa yabizi yabize ubwenge nyine n'ubwenge bucyaye nyine n'ubw'abana nyine umwana ubundi urumva ugeze mu myaka itarindwi gutyo umunani cyangwa gutyo icyenda gutyo oya icumi n'ugutyo cumi n'umwe gutyo ngira ngo abaze ubwenge ibyo bintu byose arabibonaga nyine ndavuga byose nzi ko ndi kubwira umuntu w'umubyeyi wenda ngo yanyumve ndavuga ati basi mushake na geto njyemo ndera abana banjye ndabizi ko mutankunze ngo nta geto dufite basi abwira umuhungu wawe ankodesheze mbijyamo njya no kuregana n'icyo urabizi iyo uregana n'abantu bafite amafaranga ugenda nyine ejo ukagaruka bakubwa uzagaruka ubundi mbona sinabivamo ndatuza iryo joro banyirukana saa saba z'ijoro nta hantu nzi ndimo njye nta n'ubwira kandi iyi kigali dufitemo famiri nini ifite abantu bafite amafaranga b'abaherwe ikintu cyambaje ni uko hari umubyeyi wanjye nigeze kubwira ati ngo ino wumve basi niba uri bwumve niba afite amakosa basi unangire n'inama akuraho fone urugamba ndarungigira ajyanye n'iryo joro ndarungigira mbese ibintu byose ndavuga ati oke ibintu birangiye barambwira ngo urabona ngo ari nk'icyo ushaka muri iyi nzu icyo ushaka cyose ugifate ukijyane ariko uve muri uru rugo ninde ubwo wavugaga ibyo ninde wabikubwiraga ninde wari urimo gusohora mbese mabukwe n'umuhungu we umwe n'umuhungu we bamubajije uko abitekereza ahita avuga ngo ipusi isohotse ngo kabiri mu rugo ngo bwa gatatu igaruka yabaye inturo nayo njye sinari nzi imiganiro ariko ni iryo jambo buri gihe itariki ya mbere z'ukwa gatatu zigeze ndavuga ngo kuko ndi inturo oya iyo ntarayimenyera akabikamenyerwa nk'akeza ndagije ndavuga ati nkareba abana twabyaranye nkavuga ati ibaze abana twabyaranye ukuntu bameze nkaba ndi inturo kuko umuntu umwe basi bajye bagira gutya ngo natwe ntiturishyashya abagore ariko banatwubahe burya umuntu mwabyaranye mukabana imyaka myinshi aba ari ukubaho cyane yego ndabwira ati rero namaze gusobanukirwa yuko
Iyi si urumva nari nagerageje nabo ba mama bahari baravuga ati ariko kuwe kimwakuru mu mama mubana ni iki ni iki nimbarundi agiye gushaka yamushaka ariko akareka umwana kirerera abana. Biranga mabuka avuga ati umva nimba umuhungu wanjye abyanze aba yabyanze nta kindi warenzaho. Ndamwe ati ngende bangwe ati reba nyine icyo ushaka cyose igitoro gende. Ndamwe ati nasarukiwe uko iyo ufite amaboko nta kintu utakwigezaho. Ndeba hantu ndi bujya wa mama amwita Caritas. Arambwira ati ngo tujyane ndamwe ati umva nkubwire. Nta muntu witwa umukire. Nzongera kuvuga ngo ngire mu rugo rwe. Nyanjanye zo sasa bazijoro mpamagara mu mama witwa Nyesi. Twaranaga mu gipangu cyabo n'umugabo ibotari Agnes ndambwira ati Agnes yerega baranyirukanye yumva nta kiba ati barakwirukanye ati zisaha sasaba zijoro ndambwira ati ndagira ngo urya n'ufite n'ikintu uzagire neza Agnes yari akantu nigeze kumufasha nyina muri icyo gipangu ndamufasha nyine ariko umutima arambwira ati hamagara Nyesi Nyesi ndamuhamagara aramfasha arambwira ati bakugeze ahantu sirenze n'atuye bakugeze ahantu turaza tumufatanya n'umugabo wanjye barahangeza iryo joro njyana najyanye nimye no mama n'umama wari inshuti y'amabukwe nyine niwe wantwaye nyine mu bari baraho ngaho bari muri abo ngabo bandi bari baje kureba nyine yarambugejeje aho iwanje ngo yumve ikintu turi gupfa ya nk'umubyeyi nk'uwatugira inama asanga ibintu byarangiye n'ubundi byagiye ku murongo wabyo nyine ni ibintu bari barateguye ndangije nawe gati ngiye ndabyanye ntajyanye imyenda ingahe ndumva njyanye imyenda ibaze pe nta myenda najyanye urumva natwaye akavarisi nshyira mu dukweto tungahe nshyiramo n'utwe ndatungahe nzigenda ndamwe ati ibindi muzabijugunya cyangwa muzareba abandi mubifashishije wahetse umwana wawe mutoya yarakiri muto ntabwo nari kubajyana hirya shuro abandi tujye barabasize ego ngambwira ukuntu ujyanye abana ujye no gucumbika umbwire ukuntu uzafata abana ngo ugiye kubacumbikisha ubasize mu muryango nta kintu ubuze ntaki burya nitwari nitubura amahirwe ntitwayabuza abana abana ndabasiga ndagenda ndwara ikintu bita toroma najya mva iyo ndira amarira njojobaho icyo gihe mva mu rugo twabaga i Kigali ariko bwa mbere twabaga mushiki we mukuru yakoze nimba baba nabyita yakoze ikirori cy'uko navuye mu rugo waranyanga singiye kubabeshya byari ndi muvuga ngo sinzi sindamubabarira njye muri njye ntabwo nabohoka burya umuntu wumva ngo wavuye mu rugo usize abana batoya yarangiza akajya gukoresha ikirori kandi nawe yarabyaye abana ujyayo gikoresheje ibutare nyine kubera ko navuye abanyabutare barampamagara ati tuba umuntu yakwangaga kuriya ndavuga ati nimba asanyanga ko atari umpumuka ntimumureke ndagenda ndicecekera ndaceceka ariko rwa ikintu bita turoma amara nk'imyaka nk'ibiri ntavuga urazi kubona umuntu ugenda urira icyo gihe sinabyoyirwa bari nanyambuye telefone hari umuntu wari wanguriye telefone ibihumbi 300 barayinyambura ndi kugenda ndira ntazi ibyo ndi umuntu iyo umuntu akajya mbwa saa mukobwa kuri mwiza ni iki gituma ugenda urira ugahita abana bahita nikora nka uzi ko natose uzi ko ndakurira ntazi ibyo shaka ndamvuga ati kubera iki imana nigira ukuntu ubigenza ubundi ibintu nawe nabyo nari kuba umugome hahandi ntari no kuvuga ngo ngize na santima n'ingo z'abandi nari kuzimara yego nawe ukazisenya nkazisenya pe ariko ikintu cyitwa ubu ibintu by'ubusambanyi ikintu cyitwa guse ntabwo ibyo bindimo kugeza n'amagingo n'aya na n'ubu gusa nasobanukiwe ko kumenya imana ari iby'agaciro ibintu bikomeye cyane ubwo muri iryo joro umaze kugenda se abana urumva ari ubasize noneho wowe usi ugiye ujyanye n'uwo mama Nyesi niho wagumye niho nagumye ndashakisha ngeze nese mbona akazi ko mu kabari naharagumye kwa Nyesi njya kuba mubyara wanjye mbona nyine atangiye kuzajya yinjizamo amagambo umugore n'ibice n'ibice ndavuga ati ibyo sinabivamo mpita mbona akazi umugore mubyara wanjye ahita nshakiye akazi mu kabari ndagakora mbona udufaranga njya kwikodeshereza ntangira ubuzima nyine numva ko ngomba gukomera kubaho nyine nta muntu ufite ubwira nicyo kintu cya mbere kibabaza nicyo kintu n'ubu ndaryama nkarira nkavuga kubera iki ibi bintu byabayeho
havuga mana yanje ese njye nkunda kubwira abantu bibwa ko kubera iki ufata abantu kabica burundu burundu umuntu akabara nababwira ikintu n'iki na kikintu na kimwe nkabati akwamara na isinzwe konote ariko burya nasanze ari nk'ishuri imana igushiramo kugira ngo ni nakugira ukomeye utazibagirwa wavuye Munara byakira nyina akabigitoko agakomera ariko ubundi n'ese gifite ubuzima ajashimwe no gushimwe kandi umeze neza uko ndi umva ngo duhuye maze iminsi ndwaye numva ntameze neza ntikoraho ndikoraho ndikoraho rikaga nyine ariko ubundi uzajya wikoraho rwose kuko n'ubundi uri mwiza niba butanikozeho n'ubundi uri mwiza uri mwiza na cya gitinyiro cy'Imana gitinyiro cy'Imana kiba kiri ku bantu nuko rero abana rero waje kuza kubageraho gute waje kongera kujya kubafata gute reka reka ntabwo nabafashe abana namaze umwaka ntazi n'amakuru yabo ntazi amakuru nyine urumva urugo rushyashya ruba rugishyushye abana bakabwira nyoko n'ikirara nyoko yabaye indaya nyoko yarapfuye mutayara muganga mama yarapfuye icyo gihe bari babiri bari batatu wari ufite babiri noneho ndangije nyine ndangije sinzi ikintu bapfuye n'umugore uwo nyine mushyashya uwo ngo bari kumwe arampamagara mfa arampamagaye nyimiri yamumagaye ati abana bakeneye kugusuhuza ibaza umwana hashize umwaka utabona n'abana umwana mutoya akimbona gutyo ahita angwa mu gatuza arira aramwe ngo mama papa wahita amwe ngo nyoko yaragutaye ntabwo urumva ndavuga ati nta kibazo ejo naboneka arangije ubwo turasohoka tugeze hanze nyuma y'imigrasiyo arambwira uri igicucu uri ikigoryi uri igicucu urabona ibihumbi bibiri naguhaye ibihumbi bibiri urabona ejo ntazongera nkaguhandi urabona aya mafaranga nayakura he imbere y'umugore byakagombye no kunyubaharo basi ubu se n'ibitari ibihumbi bibiri ntabwo yabimpa ibihumbi sinamubyariye se abana beza niba itari ibihumbi bibiri yabiguha urumva ubwo urumva mu bihumbi bibiri ntiyarabazemo n'itikiri bumvane aho Kacyiru nta Kicukiro kandi ni muri ya masaha bavugaga ya nimugoroba kandi moto zasigaye zisa nazo zihagazeho zarigize indyanko rye ndangije arantuka ndavuga ati mana kubera iki wemera ko nkomeza gusuzugurwa n'umwana w'umuntu koko wiremeye ku giti cyawe ukemera ko ansuzugura n'isi yose n'abana ntuka n'abana bumva utinya umuntu gutuka n'umwana yumva nta muco habe namuke ndangije nsubira muri migrasiyo ndabwira ati mwambabariye kuko inabi y'uno mugabo ko nari narayiruhutse mwambabariye mukambabarira mubasi mugafotora abana nk'abana bakishima umuntu aravuga ati njyewe ntago ndi telefone ngo nohereze mesaje ngo mute muyibona babafotore muzagaruke ejo arambwira ati niriye kose ukoze rituma umugabo batipe bari bari aho nyine twese twinjirana bahita bambwira nkuko ngo ubundi ngo ureba ngo uriya mukecu ngo urebe ukuntu ngo gutuki imbere ngo y'umugore ngo wiwe ngo nta n'ubwana kwiyubaha ngo sinawe nyabagenda mu modoka nziza ngo ibihumbi bibiri ni amafaranga yagutukira natwe tukumva ko yaguhaye bibiri nicara kuri migrasiyo ndarira nagenda ica muri gare ndarira none abana barahamagara ndabwira ati umva mubwire so n'ubundi yagize abagore benshi abashakira umugore ugira gute ugenda basinyire njye ntago ndi umugore kuko nimba ahagarara akantuka agifite wa muco wo guhagarara akantuka mu bantu ni ikimenyetso kigaragaza ko umuntu ntiyakwanze abakwanze koko ndanye ndamubwira ntago ndibuze abana ndabwira ntago ndibuze barafata telefone bamubwira ntago ndibuze imigrasiyo nitanyihamagara ntago nshaka guhaguruka ngo nze nyirabambwira imigrasiyo ndabwira ati imigrasiyo njyewe ibi byangombwa ntabwo bigomba gusohoka ntamenye igihugu abana banjye bagiyemo ubwo babatwaje mu cyumba muri karindwi ndaye ndabivuga noneho sasa babiri abaye wari wabona umuntu ukubwira ngo nta n'ubwo uzi ikigo umwana yigaho ngo nta nicyo mariye abana ngo njya namusaba amafaranga ndamwatinya kubera gusaba nayo gusaba kuko twarabyara nyakugira ngo njye kwiyandarika nayo gusaba
naramubwiye ngo uyu mugore afite agasuzuguro ngo niyo cyatumye ngo ushaka kundi ngo umugore wanjye aricara ngo akumva yuko ngo uyu ngo twasubirana ndamubwiye ati njyewe ubu urabona ikigaru n'umugabo kakayurenze ku buryo najya ubusa kwake ntasenze kubake sinkunda abana banjye kwake ntabasange wawe no kujya ngo nguhe amahoro yego ubu urabona ko umugore wahubwo uwicara kankekera njye mvugana nawe kangahe wowe ahubwo arumva ngo uhamagara njyewe aravuga imbere ya muri migrasi y'abagore muri migrasi ndaceceka noneho ngira ikiniga mfite ukuntu iyo mbonye ndushije amagambo nge ndaceceka ukavuga ubwo muri imbere yabo bantu yae abagore barumirwa baraseka barangije abampamagara barambwiye ati ariko uyu mugabo ujya mujya kubana abitekerejeho ndamwana ngo nabitekerejeho neza ni ibintu byanguririye umugabo aragaragara nk'ibaze abantu bavuga ngo umugaragara aragaragara nk'aho atigeze ahabwa ikinyabupfura humva ndangije icyo gihe sinzabyibagirwa neza ubundi namaze abana batarajya school namaze amasaha abiri muri gare ntazi yondi noneho uyu muntu niyo yampamagaye umuntu twari twicaye n'umukobwa muri gare naramanutse ntegereje umumotari ntwangira umumotari ntwara arangije nkubita arambwira ati wa mugore kuri kurira ndamwira ndi kurira se goye noneho nari nabonye umuntu ugomba guhita ajya kukumburanira nyine ibintu byose urabona iyo utabanye n'umuntu babara imyaka mwabanye atigeze gukwa ni iki byose nyine nta nubwo mwari mwarasezeranye oya ntabwo twasezeranye ubundi mwari mwagiye gutyo byose arabibara arangije aravuga ati amafaranga no mama y'inshuti yanjye w'umwavoka ukomeye nyine yari igihe umuntu akukorera ikintu ubu ngubu narahumutse nzi ubwenge arambwira ati ariko mama kesi ati yego umuntu wakuburanira namuguhe bagira ngo turi kuburanira utudufaranga twabo imyaka umaze niyo myinshi mureke ibyangombwa bibahe umva nta nubwo nakwemera ko bajya kuburanira ejo neza mudi batazajya ngo utuzwe n'udufaranga twaba twabize ibibazo zijya muri 2018 ndavuga ati uziko kuko ari byo nanjye nagarubwe ndavuga ati igihe mbayeho mbayeho mu buzima bukakaye n'ikindi byose inshuti abavandi burya nasanze iyo ubanye ho n'abantu neza inshuti za mbere n'abantu mutaziranye n'abantu mutaziranye naratashye mara iminsi ibiri ntarya mbwira imana ndavuga ati wa mana ubanza ugira agasuzuguro koko ubundi ujya wemera ko abanyamahanga batwicaraho bakatureba bakaducishamo ijisho niba iki byose nicara mbyibazaho ndatuzi ku buryo umwana yagiye ku ishuri nta poketi mani urumva naho nari ntegereje amafaranga hari n'undi muntu wari undi amafaranga atari bunyishyure kandi menshi umwana ajya ku ishuri nta poketi mani imuhaye ntiyambwira ko nagiye ku ishuri ageze ku ishuri yambwira ngo mama nkunda gusaba imbabazi ko nagiye ntagusabye imbabazi nagiye ku ishuri ntakubwiye ndamwira ati humura ubuzima niba ngomba kubwakira nkamenya ukuntu hari urukweto arambarana mu bushobozi bwanjye buke ndemera n'ipantaro sinyigure nkavuga ati umwana wanjye yabaye inkumi nkeneye urukweto ruhenze nyakeneye poketi mani ku ishuri atazagira ikintu abura ariko ukumva umuntu w'umugabo umugabo nakwanga ujye umenya ko yakwanze umugabo nakwanga n'umugore kandi niyo yanga umugabo ajya amenya ko yamwanze abana ntabwo mubana ntabwo abana tubana babana na papa wabo n'uwo mugore wundi ariko byibuze baza kugusura hari igihe baba nyuma hari igihe baba nyuma neza umugore reka reka ese ni wa wundi wasize yinjiye niwe n'ubungubu bakiri kumwe niwe bakiri kumwe baba nyuma ariko buriya ajya yicara yamenye ko twese turi abagenzi ntabwo namuvugaho byinshi imana izamumpembera hari ikintu izamukorera kandi akamenya ko nasenze imana gusa ibyo bibwira nk'abana b'abantu ntabwo ariko bizahora mbere narabivuga nkare ariko ubu maze kumenya ngo ntihakaburamo akantu ariko ibyo aribyo byose maze gukomera ntabonye abo bana ubuzima burakomeza buriya hari ikintu usaba imana ikahita ikiguha ntabonye abo bana ubuzima burakomeza ntihari ubuzima burakomeza urebye hanze hano hari ibibazo byinshi hari abantu buzuye mu bitaro navunitse ukuboko ejo bundi ifite ukuboko kudakora neza kutari kwazamo neza ukubona kuriho ko ari kuriho isima amagufa yacitse nyine ikiganza cyatandukanye hasigaye turundukiye
njya mu bitaro nkajya ndeba iri kagasashka ari uko nta bantu babaye avuga ngo mana ukindi nzushimwe ubabare buhita bushira rero ntago isi turi wanagari yacu tugomba kubana n'abantu bose amahoro ababishaka ariko utabishaka kabireka nago wamuhatiramo ngo na ukunze ni wankunda gute se nushaka kunyange gutama umwuka se namaze gusobanukirwa yuko njye nkiriho nkifite amaboko abiri imana yarangije ntibashyiremo bya byuma n'ikintu ubwo kadakora neza ntabasha kwiyoza neza ariko icyo nzi cyo hari ikintu yandinze kumbaga bakashyiraho umutwuma cyangwa kuguca bundi ko ari hagati yo kuguca kuko kwari kwatangiye kubora iminsi itatu njya nemzera ko n'ibindi zabikora kuko ndi muzima ndahumeka se nditsa muranda byuka bikemera niyo naburara nta kibazo ndakora uri na mwiza ndetse na cyane oya bizaza ntago ubereye kubabara oya icyo twerega ku isi tugomba kubabara ariko nyine basi bitari ubuzima bitari ibyo twumva ko tugomba kubaho ubuzima buhora buri mu gahinda cyangwa buhora mu mubabaro none se abana ntabwo bajya barakara cyangwa ntabwo wambwandi bajya bakurakarira bitewe n'ibintu bashaka kubashyiramo kubera ko mutari kumwe ntabwo barabikubwira njyewe nta n'ikintu byabimbwiye nta kintu umwana nakurakara azagera aho amenya ukuri yego uzamusobanurira uzicara umubwire natabyumva kandi nta n'ikintu njyewe babimbwiye pe ndi ikinya nyine ndi umuntu w'ikinya w'ikihebura aho ngaho ntago mu bushobozi bwanjye icyo mfite mpa abana banjye cyabura nkabwira ntacyo mfite yego kandi niyo babibabwira abana bari gukura umwana ajya kuzuza kenzi undi akuzuza imyaka icyenda urumva kamemo byibuze se bo barabakunda kwa mabukwe hariya bashaka abakunde cyangwa ntibabakunde imana se kwiki bakunze mfite abana besa nta n'impamvu imana itabarinda niyo ubuse ku isi ntabwo tubayeho dufite abantu batwanga ntitubyuka bikemera ejo bakabyuka ugasanga aho bavunitse ukuguru ya mana yacu rero igiturinda ntacyo twakoze nta n'ikiguzi twabona twayiha n'umwuka duhumeka wonyine itubariye n'aba tuvuga ngo ni abaherwe ntabwo babona icyo bayishyura ubwo rero babanga batabanga n'ubundi nababyaye baba batabakunda bazakura baba kwifuzwa baba bakomeye bafite igitinyiro cy'imana kibariho nta mpamvu umuntu nakwanga ujya ukomeza aho baturiraho ibyiza cyane rwose ariko byibuze muravugana kenshi turavugana abana umwana umuhungu urumva niyo tutavugana kubera ibibazo byabaye ariko mushiki nagaruka tuzongera kuvugana kuko niwe ufite telefone ariko undi we mukuru turavugana ariko kubera ko mbafite bapfa bafite barwara turi kumwe babura umwuka ariko aho bari ndizera neza ko imana ibibarinze gusa nt'abana benshi bumva bapfuye nta babyeyi benshi se wumva basiga abana babo ariko abana barababaho ariko njye ukiza cyane nuko nkizirikana ko ndi umubyeyi hari n'undi bibaho agahita zinuka akazinukwa n'umwana avuye muri uwo muryango ariko njye ndacyabakunda imana irabarinze bari no gukura neza ntabwo wigeze wifuza se kubana nabo ntabwo nta kuntu utabyifuza arabyanga papa wawe nashaka abyange cyangwa abireke buriya hari umunsi imana yagennye bizabaho nanjye nkabona abana banjye ntabwo njya nkunda guhatiriza yego sinanabikunda ndabariya dukorana barabizi nshobora guturuka ariko mbwa ati wamushereje mbese ukamenya ko wamushereje nyine ukatavuga ati nyine buriya bishyize hanze nta kundi nta n'ubwo abana biho urumva niko tubanye niyo bambuze iminota si ukwiyemera ni ukujya gute gusa njyewe ushaka kundeba ukabona afite ikintu cy'agasuzuguro ukuntu nyine ngeraho kudashaka kuvuga iki n'isura y'umuntu hari igihe umuntu ngira ngira isura ngira isura ikanganye nyine nk'iyo maze nk'iminsi ifite ibintu ntekereza kandi isura ikanganye byatarangwa kamwe uri umugabo se ndatabwira ariko nkurikije n'ubuzima mbaye undi mugabo nkaba n'umugore kuko nijya wimenyera ibibazo byanjye nawe undi warambwira ati mama kesi cyokora imana yampaye inshuti mvunika ukuboko yampaye inshuti abantu ntanakeka urabona muri buriya buzima cyagihe bagendaga amatagisi vuwatire na modoka ngira abantu bari hari umuntu umwe witanze undi aba hapi undi we ntago namuvuga pe twaramenyeranye dukorana akazi kamwe ariko njya mushimira
umuntu wamenyaga taxi voiture injyana wamenya ati Rosa ameze gute wabonye uko sasimyoza garafite igisima urumuntu mutagira icyo mupfana akurutira akurutira ngewe sinzi njya nicara nkamubwira ati nabuze icyo gusa nzakwitura nkiriho nzakwitura kandi nzagushimira yego mane shimwe ko byibuze kugeza uyu munsi tugifite abantu beza tugifite abantu bashakuririra tugifite abantu umuntu ashobora kubwira ibyo bakamwumva batari bumukwene batari bumucira imanza ahubwo bakamwumva none se ro reka nsubire inyuma ho gatoya iyo utekereje washatse ukiri mutoya sibyo iyo utekereje usanga wenda kugutandukana n'uwo mwashakanye usanga nta ruhare wewe wabigizemo reka nkubwire ukuntu nta ruhare nabigizemo sinigeze mutuka sinigeze mubwira nabi njyemba nari nk'umurenguza mu bantu wenda ikintu nishinja cya mbere kwa kundi ubona umugabo aza agukubita akubwira nabi usuko umuntu w'umugabo yitora akagukubita kubitewe naho avuye nta umva kaceceka gusa naracecekaga kwa kundi umugabo yinjira yatontoma n'umugore akavuga agiye izo mbaraga ntago nzigira nshobora kukwibara ahubwo gahera unkubita kwa ko ntago usubije icyo kintu nicyo nizo nk'ikosa ko nacecekaga nkakurya sini pe wari kumva yabaga arimo kugutonganya ntago nari kuvuga ngo nanjye dutongane nanjye mutuke ntago nigeze mbikora kuko nimba na magingo nayi abantu banzi shabanangira ubuhamya yego ndi wa muntu niyo nameze gute nta nakwihoreze hari uwo manshuti yanjye ejo bundi hari umuntu wamuvuze arangije aritonganya aritonganya ku kazi wawe aritonganya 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 ndamwihorera ndi namubwira ati none se uzamukoresha iki ati ngewe butinze gutyo inzajya ndamwihanize mwiyame kimwereke ko njyewe ntari kafuga kavongerwa ndavuga ati koko uzabikora nayo ndamubwira ati hewe nushaka uzamwihorere burya ikintu kibabaza ni ukwihorera umuntu ngo akavuga agera akabona ari kuvuga umuntu utavuge ko umuntu utitaye ku bintu ari kuvuga noneho ndavuga arambwira ati oya wowe barakuboneranye baragutuka reba ukuntu urakagutuka reba ukuntu ndavuga ati none se sinza nkaryama nkabyuka nkagenda wari wabona njye mu makesi usibye kwihuka akantu kavuga ngo reka nanuke wari wabona hari ikintu na kimwe mpungukaho nta nirwo yanamvuga ngo ndarepfuye nta n'ikintu binambwiye urumva we mwihore arasara nyine byatari ndavuga ati ubwo tuhita tugira tubona akanya kujya kwisengera hari kwa kabiri kwa gatatu ndavuga ati tujye kwisengera batwigisha ibintu byanditse ati ariko rero ati ibyo bambwiye ni ukuri ubundi umuntu nta namubare ndumva nabohotse ntabwo ati ubundi buriya nkabariye umuntu nasara ujye umwereka sara ajye ku gasozi we ntukamusara inyuma kuko nta kintu uba umurushije ubwo rero urumva njyewe sinjye kwirariraho narashyigashye nimba uzi gushyiga noneho sinari nzi no kubaka n'urwo nari nkiri mutoya bamufashe ndagemuye nshatse abantu babura ntaki musanze rogi musanze he musanze we urumva ntaki nimba uzi ikintu gitandukanye urugo nicyo kintu ndatuza kuko iyo ufite umuntu mu bana ubona n'ingeso ye urayihanganira ukajya umubona nk'umuntu usanzwe uca hano ukagenda nawe ukagenda ubuzima bugakomeza icyo cya mbere ni ukumva atashye mu rugo iyo ugiriza imana aranataha hari abandi badatana no kudatana narabimenyere nta bintu bindeye nta bintu biba bindeze birenze ibyo byose nyine urabyakira nisitekereza ko nyine ari ibintu biba byaje gute kamwe muri umuntu wari yaragushatse mukundanye akubwira yuko impamvu mbabaje nk'iki kibazo ni ukugira ngo byibuze n'undi muntu wenda uri mu rugo areba avuga ati ari kwa muganga ndetse njye ushobora kuba ndimo ndatera mugenzi wanjye gukora ibintu arimo arakora nyine bitangira gute kugira ngo umuntu atangire gukubita atangire kukubwira nabi nimba nyine atari ku muntu muba mwatangiranye atangire kujya iyo ngiyo muri ba erega ingeso y'umuntu uyimenye iyo abonye amafaranga yego n'izo utaruzi zirabyuka zikakwiyereka rwose ibi bintu biba ibi bintu ni ibiki bikurota cyangwa kubaho nka cyane ndarandira nkakeneye rwandira noneho ajya nawe mbwiye tisite watashye ko ari saa saba ati ku masaha y'u rwanda se
uyu bwo ko sasaba zibaho akoroboye ije njye ntibyatangiye nkumva umutima nkumva dararendera ibiki ariko ubu ngubu njewe gusa natojwe ko onza jaka ndamwo ariko nzajya mbona nk'umuntu usanzwe oya sha oya we oya reko uriya mubi ntazaze yanduze ngo yanduze nabandi yakwanduza abandi bazaza kandi wenda reko buriya rero uko wenda umuntu aba yacemo bice mu nakamahoro ubundi hari umuntu twiyara twigeze kuganira ubundi abantu bose barambona bagatungurwa sonzi twa tuzikwa bakirara wowe musamba nyibiri gusenya ingo za Kigali ibiki biki ariko none turakubona uri wa wundi uracyaseka uracyatembagara nta kintu ibintu biba bikubwiye ese ubumva udakumbe barakwakunda nyine ntareka abazi byanjye ubundi ubundi ntago wenda bajya bavuga ngo ama social media abantu baza kuvuga ubuzima bwabo social media abantu baza gutangaza abagabo babo njye ntago nje hano gutangaza abagabo babo bacu ko twananiranywe ko twatandukanye oya ndabizi ko twanabiganiriyeho cyane bige tu isi tubayeho kudushaka kwiga isi ni cumbi isi sinavuga ngo iki ni ibintu byinshi yego gusa ujya gushaka nujya gushaka ujye ubanza ubitekerezeho usenge Imana nitanga urugo rwose ikaguha umufasha mwiza nawe utinya ikintu na magingo nangahe ntifite gutinya gushaka imyaka 31 n'umwe wanjye nyiti niyo mbitekereje shaka kuba bindimo nkavuga ati ok bimeze gutya gutya ariko ijoro rimwe ryonyine nkarora nibuka ibuka ibintu byose ubundi se ubundi azansuzugura kubera ko nta mama afite ubundi azansuzugura nabona mbyaye simbura umuntu mpemba ubundi se ubundi ndajya he wahumura abantu turahari twese tuzaguhemba hari n'abandi bantu benshi ndajya he ukabikurura ukavuga se nukumva nk'abagenzi bawe nkariya barari barwana bagundagurana ukavuga se ubundi ndajya he kwirirwa nkubitwa ubundi ko numva byose ari hahandi mbese rero ntabwo biba byoroshye uba wumva ufite ubwoba bwo kuzongera gushaka ndabugira bwinshi cyane njyewe isomo nakuyemo rero akuramo amasomo meza n'amabi ariko ameza niyo nakuyemo amabi ndareba nyine nkacaho kubana n'abantu bose amahoro kutigunga ukumva yuko ibintu byacitse ukumva arimba umuntu mutandukanye ubuzima buhagaze kandi atari ntabwo ari ubw'umwuka wo guhumeka ntandwaye nawe kumenya kwigira ukumva mbese sinzi uko nabivuga ukumva nta hari aho ugera ukumva wanze abantu ariko ntabwo wakanga abantu kuko ntabwo wakwibanaho wenyine ugomba kubana n'abantu mukaba mu buzima ubwiza n'ububi ukamenya kubana n'abantu urukundo ariko ibyo ntabwo byaguca intege kamemo yo kumva yuko utazongera gushaka nkanjye nimba hari undi waje no mu buzima naciyemo ntabwo byatuma utongera gushaka hariho abagabo beza hariho abagore beza ya buri muntu wese afite igikweto cyiwe nk'uko njya mbyumva buriya kiriya wasanga atari n'icyanjye cyari kugira ngo kinyigishe nyine niga isomo niga amashuri nyine hari amashuri menshi hari ibyo ntari nzi namenye ubwo rero ikindi ngira ngo ngire inama abamama bagenzi banjye nitujya gushaka tujye twicare tubitekereze n'abakiri batoya ntimugahubuke gushaka nta kiza nabonyemo usibye abana nibo beza nabonyemo tujye duhora twumva ko turi ba twebwe ababyeyi bubahwe abamama bubatse bitameze neza duce bugufi nimba umuntu akubereye mubi nawe ntukamubere mubi yego iyo umuntu yabaye mubi yabaye mubi nta kintu wamuhinduraho ariko byose umugambi w'imana biba bizagenda neza tujye tubana nabo nsa amahoro abamama tugabanye kuvuga abaza ku masosho mediya kuvuga uko ingo zaraye zimeze ntabwo ari byiza ariko
zo byubaka abandi waza kubivuga kuko n'ubundi mwamwara uko mwamwara huye nta uhari uko mwamwara atandukanye nta muntu uhari keretse iyo bisemo nyine ibintu byo kuregana n'ibiki ariko hari n'ubushaka ubutabazi nabwo yabona akaza ku ma social media ariko ntabwo ari byiza kugira ngo twese ubuzima bwacu ngenje hano kubakomeza nk'umumama ukiri muto ariko sindi mutemo kandi wakomeye yeye yarengeje 31 awe yagiye urumva narataranutse byararangiye ariko icyo nzicyo Imana nishobora byose tuzasubira najya mbaganirize rero mugomeze mukomera utameze neza bizagenda neza Imana igikomeze ibane namwe yego wakoze cyane Ronzi yego mwakoze kunyakira wakoze cyane kandi uri mama w'intwari bonyeze mu bintu bikomeye ariko urakomeye uraseka uracyari mwiza nyine nk'ayo nkuko wakagombye kugomba kwisekera Ronzi kwari kwise ni kwisimeze kandi ibikomere tunyura mu bintu bikomeye cyane ariko Imana nyine ragufasha kugenda ubirenga reka ngushimire cyane rero warakoze kuba intwari ukomeze n'uwundi kandi nizeye kuzagera kure abantu mudukurikiye muze kujya kuri chaîne ya Rose n'abagenzi be bafatanyije nabo muzababona mu bindi biganiro bitandukanye tuzakorana yitwa Nyigisha TV bafiteho ibiganiro byiza cyane murabona ko n'abantu bashaka gukora ibintu byinshi kandi byagira umumaro ndibuze kwipininga hasi kuri iki kiganiro ku buryo uramutse ukeneye ukeneye kumenya ibiganiro bakora ni byiza ndabizi neza ko hari ikintu wakungukiramo ushobora guhita ubibona bitakugoye mwakoze cyane kubana natwe rero nyagasana akomeza abishimira aho bitameze neza abari mu bigeragezo nk'ibi ngibi Rose yararimo mu myaka ishize nababwira ngo mukomere